uko ahora nakundi amaye nka data ibi rero ni cyo ramanga mukabyara gatwaye n'imodoka vanga amasaka n'amasakaramentu nese hano urizo ni kwanda kwa nyogokuru amakuru se makanika umugabo ameze neza nare okay wagize amerwa yabyemera nyine yabyemera atabyemera nawe niho hahandi ese kuba atabyemera no kubera ikibazo cy'ubushobozi ikibazo cy'iki ibintu turabyita wafata nka toroma wafata nk'ikiko ni umusazi ahubwo no guhamagara ibitaro bakajyana umuntu bakamumurira hano nese tubwiza nje kuri uyu muntu ntago wosanzwe umuntu nawe nzi ntawuzi nawe nzaga umuntu wamunereje niwe ntazi bari bahora ndamushaka yicaye ku muryango gusa muri nija gute mukabyara none nkora iki nyamara ibintu uza kubitangira hafi byaraciyemo neza ndamushaka nyine nyumva nkubwiye ndamushaka ndamushaka umuhungu umukobwa iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye. Yes, ibihe bigezeho dukurikirana umunsi ku munsi wakoze subscribe ndagushimiye cyane naho turayikora uyu ni mwanya kugira ngo tubashe kubana mu bintu byacu bya buri munsi ni Manzi Innocent TV wowe ukoze subscribe ndagushimiye cyane naho turayikora uyu ni mwanya kugira ngo tubashe kubana mu bintu byacu bya buri munsi nyiti nk'ibisanzwe bageze ibiganiro bigiye bitanganye umuntu ushaka kwamaza uko bya kugira ngo bitere imbere hamagara 078 13 8 iyo nimero iri kuri WhatsApp wanyandikira ukantuma nkagutumikira cyangwa se ushaka kwamaza tukakwamara tugafata amashusho cyangwa se amafoto ameze neza ibintu bigabasha kugenda neza bizi ko nta foto nta cyabaye uwo ufite ibirori nawe urararitswe hamagara iyo nimero cyangwa se utwandikire kuri nimero twashyize ku biganiro byacu bya buri munsi so zuba ni ryinshi cyane ari benshi cyane bari kubona nambaye ingofero arese ingofero noneho yayikizemo iki ingofero indinda izuba ryinshi cyane kuko hano ari izuba ryinshi cyane muri no minsi biragoye kubona ko n'umupira n'ishati uburyo nyambaye mu buryo bwa style so kano kanya rero ndi muri quartier za wa mukobwa utwite bivuga ko ari umugore wa makanika ariko akaba hari umuntu yateje toroma ubwo rero nibyo tuba turimo gukurikirana gatano kandi yampamagaye arambwira ati ndagushaka ndagukeneye kugira ngo umfashe wamuzegeze iwanjye ako biri kose ngiye bifata nkaho atari ubusazi nkaho ari toroma kuko urumva nanone nimba bijya mufata bikongera kamurekura akano kanya akaba ari hano yabasha kumenya aho aba urumva ni ibintu bidasobanutse so kamuhamagara ndi hafi yaho yambwiye musanga ubwo turebe ko ariho ndi yes ndi hano hari umuhanda uturuka hirya n'undi ukomeza imbere hari n'undi uzamuka iburyo bwanjye n'ibumoso bwanjye ubwo imite nkata ibumoso bwanjye nkata ibumoso iburyo bwanjye ahantu hari inzu imeze nkaho ishaje itabamo abantu kivuga ndi kukireba
igiti cy'avoka sawa. So amaje kuhandangira ngiye kujyayo ndebe uko byifashe. Umuntu nibiza kugenda neza nubwo biba bitoroshye gufata umuntu nk'uriya ko ubushize tumureba twaje hageze dusanga arimo kuvuga ijambo rimwe ngo umuhungu ngo umukobwa ngo ndamushaka ni ibintu byinshi cyane ntago byari byoroshye. Na benshi bari bagiye gukora impanuka mu muhanda ni ibintu bitoroshye. Ntago rero twakwicara ngo turebere none uriya mwana w'umukobwa aratwite. Ntago nzi neza makanika nimba amwemera ko niba ngombwa yuko wenda nza kumushyikira makanika nzamubaza nimba icyo atekereza kunda ye kunda umukobwa yavuze ko ariye. Nzabibaza nabyo menye ibyo ari byo nabyo tubashe kubisobanukirwa kugira ngo tujye dufata ibintu bya nyabyo aho kugira ngo dufate ibintu nkaho ari ibihuha. Ibyo bihuha nabyo dushaka kubasha gukuraho kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza, abantu tuve mu rujijo twebwe twitiranyaga ibintu ko bitari usange bitameze neza. Muraho Yesu nashimwe. Mwami Yesu akureba icyoroshye. Hano bitanga ikirata bahita kumuyumba nk'umudugudu hari bitanga Gatuza. Umudugudu wa Gatuza. Kuki wawishe Gatuza byagenze gute? Nanjye ntago mbizi barabarebye ari byo bihaha. Nkaye nitwa Gatuza kanze amabere. Nicyo bahitiriye se? Ntago mbizi. Muratusha iki ntangaho ubu ngubu? Shana kirebye izuba niryo ritwishe pe. Okay. Katugereyo hano imbere aho katugiye ubwo nawe ako tuzanywa igikoma ryari ko ndi kubona nawe wegereje iminsi mikeya uzadutumire tuzabakira. Sawa. Yes. Nandi mvuganye n'umuturage wa hano nuko maze nimeze bite hano maraturusha iki. Agomba kugenda nganiriza mbabaza n'amakuru nyamuneka uko biri kose. Nta ari benshi cyane wenda nk'umuntu ushobora kuba uri hanze y'igihugu kuba haheruka kera ukabona ama etage yaraje usanga amakadastre yaraje utahaheruka kera utahaheruka vuba ugasanga haragucana bati ntago ariho koko. Ariko nkuko mu byumviye umuturage arabyivugiye n'undi musaza ndi kubona imbere yanjye neza ko nkundira avuze neza kuko ari gihe akenshi uvugisha umuntu agata kureba nabi. Ariko mbibutsa nyamuneka mukore subscribe muri kuri Cyomoro 500 aho tugera duhura mu bice bigiye bitandukanye. Nyamuneka turabakunda cyane muri abagaciro tubaho kubera mwebwe tutabafite ntaho twabasha kugera aho baturangiye ni hano hafi. Twari musaba bimeze bite? Yesu nashimwe. Amakuru ni meza. Nitwa Elize. No murenge bahita muke Muyumba. Kumbi umurenge nzi ko ari kahitse bitiriye Muyumba n'ubona. Ni ku Muyumba hano. Ni ku Muyumba. Okay. Kandi nikomereze ndebe uko byifashe. Ndabona arimo gucuranga mu giti kamera bikurikirane. Ndabona ari aho da. Yewe man. Yewe. Sister imeze bite? Ngwino tuganire hano. Bakuzuba. Kandi wabona agasebe kagufasha. Narumiwe n'izina rye. Mwese bimeze bite? Dore amaze iminsi yiberaho mu giti. Yaraje arahakwamira. Unabutse ibintu nakora basi ngahafi. Kandi nabwo nyogoko marirwa ngira ngo nahavi nagenda. Ntabwo ati ndamwikura mukura aha ngaha koko. Dore nuko yirimo. Nese yabwiwe n'iki hano? Nose ndabizi. Nese ugeranyije amaze nk'icyumweru. Ibintu batari twabishinza koko. Urabona? Umwabinshinza gute? Nuko nguko ahora nakonde. Amaye nka data. Ibi rero nicyo biramanga mukabyara. Gatwaye n'imodoka vanga amasaka n'amasakaramentu. Nese hano uriso ni kwanda? Ni kwa nyogokuru. Kwa nyogokuru? Amakuru se makanika umugabo. Ameze neza nare. Ameze neza. Okay, wagize amerwa yabyemera?
nyine yabyemera atabyemera nawe niho hahandi ese kuba atabyemera no kubera ikibazo cy'ubushobozi ikibazo cy'ubushobozi ahubwo ikibazo ngo umwana gusura none rebe hateyemo n'iki nacyo ngo umwana n'uwacyo umakanika nawe ubona bizagenda gute ahubwo nawe wari icyo kibazo mfite araza atavuga ati noneho jyana ishyano yewe ushaka nde umuhungu umukobwa umuhungu namushaka ibintu turabyita wabifata nka toroma wabifata nk'iki koko ni umusazi se ahubwo no guhamagara ibitaro bakajyana umuntu bakamumurira hano nese tubwizanye ukuri uyu muntu ntago wosanzwe umuzi nawe nzi ntawuzi nawe nzaga umuntu wamunereje niwe ntazi wari bahora namushaka nese ubu ntago ajya asinzira asinzira kwa n'ikara muri binganza ko zago nananiwe no gusinzira twagiye kuri we wawe kuri nimba akureba akavuga ati none si bo nawe abanzengeje ngo nkweje bakubwira wikise nk'abanyukuru ngo byagenze gute nkabasobanurira n'ubundi nyine ntanyuma akirirwa aho gutyo na gutyo ndebe se nk'umuntu mwakundanye njye nkundana nawe se nkundana nawe hehe ntago twabijyamo cyane none nagiye kwanduza imbuga nyo gukuntu harangiye umuka byara mfite umugongo wo kunama ko kabyara mwe burye nuko handuza akagira ibikinkaza nakora amasuku yewe bimeze bite ndamushaka inde umuhungu umukobwa ndume urukura sende kabyara wakuyemo ibintu se mwana kuramo ibintu hafi utica umuntu kandi umushaka ndamaye nka data karabaye ndamushaka umuhungu umukobwa namushaka umuhungu umukobwa namushaka amasengesho koko mukabyara umunyamasengesho gusa muri nzira gute mukabyara ndamushaka nyamara ibintu uza kubitangira hafi byaraciyemo neza bicamo iki ariko uza kubitangira hafi byose ukabyemera nubwo wari kubyemera utabyemeye byari kugenda neza none ubwo mwemere namwemereye niyo se basi wowe gutya ntagarurira umukine neza ntabwo yabyemera ndamushaka yumva suri kumushaka ndamushaka umuhungu umukobwa ngaho base unyumva nyine ndamushaka ndamushaka nyine nyumva nkubwire ndamushaka umuhungu umukobwa umukobwa ndamushaka umuhungu umukobwa mana yanjye uze ibi bintu turaza kubyita guke ko ndamushaka nyine rega amatwi ngo umuhungu nyumva nyine umukobwa nganyumva nkubwire umuhungu umukobwa ndamushaka wowe umupira mwiza niba ari ukuri kugira iki sinzi umuhungu umukobwa urakwitsimba kanama nakazi kawe
ndamushaka Nyumva nyine. umuhungu Dore umuhungu dushiremo nyine. umukobwa yego Mara siko yarangije mwana. umuhungu Akira. Ibintu tubigenza gute? umuhungu da mama dore papa ibyo mama oya no Korosa abana nyine. kosa abana papa ngewe umwana umuhungu mama oya yacuramye yacugutya umwana borose jena nyamuhungu mukobwa ayaranyara ku buriri mubinde Ndume koko. mubinde Ngeze byo mubindi. umuhungu mubinde akiri mubinde umuhungu Nyine ngaho nyumva. mubinde Sibyo? umuhungu Ngaho nyine banza nyine. mubinde Ibi ni bya fake sibyo? mubinde Nyine ngaho nyumva. Reka amatwi nyumve. umuhungu Reka jye ko tuyi. None umwana ntuwawe. Sibyo? umuhungu Nakubwiye umwana ntuwawe sheri. umuhungu Nuwawe. umuhungu Umwana w'umuhungu. umukobwa Bose nabawe. babiri Ngaho twigendere. ijyanye hehe Mwese umwana se. oya mwana wanjye ntabwo musiga umuhungu umukobwa umuhungu Bareka mubinde ngaho. mubinde mbinde umwana mubinde Wabe. Hafi tabi. Arangije. Kama barangije. Barangije kama. Bamunze. Bona takwije. Barangije. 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 Amubisibuye. Yewe, kama taboka. Bamunze simbi. Barangije. Kama taboka. Ibintu biki mukabya. Sikabima. Noneho sinzi ukuntu tuza kubigenza. Tugenza gutuma umwana. umuhungu Ngura twigendere. None se nyumva nyine. ndamushaka Kabangwe. Ngaho Ariko mukambara twamujyana mwana. ndamushaka ngaho reka dufate umwana tumujyane. n'umukobwa Bose bari kurebera nta muntu wazumufasha. umuhungu Inde muntu wakitanga una muntu Umuntu mwadufashije tukamukura muri urugo. Ninde? Mwadufasha tukamukura muri urugo. Mwese muri kurebera gusa. Mana yanjye. Kama twi. Rero dushaka ubyo tumukura. Nushaka ubwo kamera dushaka ubyo tumutwara. Yavuye mu ndi yagiye. Ko beta. Mai nkada. Numundi yahavuye tugende. Niki tuzanye no kumuvana muri urugo. Tugende. Bagiye. Nundi yavuye mu rugo ntari bungure tugende. Sigara atangira kukubona aho ngaho. Genda ajya mu rugo aho. Wewe kanzu kwigira mwana. umuhungu Umukobwa. Wa mukobwa. umuhungu umukobwa Tarango. Jamai nkada. Bini iki kabyara mwe. Ese. Manje. Bini iki kabyara mwe. Marco apfa kuba yavuye mu rugo tuve hano naba tutubona arajya ahandi hantu wenda sibyo wenda ashobora kuba yarahageze kubw'impanuka twigende twagire